Yo, ni neza. Ndikubona barakize ndagaca umwaka ugurangije neza, ugiye gutangira ubundi wiryoheye ndagaca. Ye muhungu, ndagaca. Ubu urabona narakize. Warakize, wararyoshe. Nawe ntiwambwira gutya. Niyo mpamvu utakijya kunywa agapende hahandi. Nasubira mu bipende. Ariko uzajya kukanyishiriramwo Icupa ninywere n'akajage numve ko nibereyeho neza. Agasura uko ntakagwa ntabirenze. Ariko mwana, nubwo urangije umwaka unezerewe ufite amafaranga, kari ikintu cyo udafite. Oh my God. Buriya kurangiza umwaka uri single, ndashiriho ufite, ugatangira n'ugundi ndashiriho ufite, nda vision waba uri kujyamo. Akantu ko niko. Ariko kumva ntinyamibwa. N'ibiceri umuntu aba afite abakeneye. Abakeneye umwari mwiza w'u Rwanda umugenda iruhande umwaza umwanda. Niko bimeze. Rero bimeze neza. Weho none ntisita n'umukobwa uteretaga mwa? Ahemwa. Nose ngewe rero ibyo nibyo mbagamo, buno nziga ndi umukomisiyoneri Ngaho se ndangira. w'abakobwa. Ndazanaga batonze umurongo, uhitagamo uri kumva ugushimishije ugatwara mu izina ry'Imana. Reka ngwere kumva kangwereke ukuntu tugiye kubikora, tugiye kubigenza gutya. Njyewe rero kuko mbona nk'uru rugo rwanjye niba mbaraga n'abakecuru niba mbaraga n'iki byanyobeye. Guteze. Mfite ibikobwa ibyabuze abagabo. Ngaba ndi hano ndi kuhamara iki? Umva, ngewe ubwo ukimara kunyishura, so, ndi umukomisiyoneri w'abakobwa. Ni mbizi da. Ngenda murebaga nkatamenya n'umugabo uzamwemera ngahita nza ngaba. Tamayi, uramenye ako kantu ni kabi. Ese umuntu akunda wanje yakira abagabo mbese n'abakobwa banjye bakambira mu rugo. Abagabo, abagabo ngewe mbaga nzanda aho bari, ariko weho komisiyo irimo ubu ngo ndara abagabo ni ukugushakira abakiriya bo kuza ngo kugira ute, ngo guhaha ibicuruzwa byawe bikava mu nzu. Komisiyo nyine ibikobwa bigomba kuntaha mu nzu yanjye. Ni ukuvuga ngo nza nibashira ubwo uza ngewe nza ndazana umuntu uza umugabo, nza ndazana umugabo uwo mwitegereze. Ndamwitegereza da. Uramushimiye niyo yaza afite akaguru kamwe, yaza afite amaguru abiri, kuko ndagaza aje aje ari uko wabonye abandi bo kubajyana. Mama yangu. Si bo ushaka? Niwe nshaka da. Reka ngwereke. Ndarambiwe. Buraca nkenda umugore we yarahukanye, reka nkubwirere kwa buraca nkenda manze mubaze agambere ndangire nyakorere kumva. Gusa bazashoboka na bazaramba mu rugo rwa Iyo bakindurana si barakuviye mu rugo, ibyo birakureba. Agambere nyakorere manze njye kuyarya. Ihute banshakire. Ibigori byo mwizi minsi nabyo rero bari kubica vuba vuba. Emwe sinzi natwe uko turi buze kugira ibi bintu byo muri iki gihe. Ariko twebwe ibyandi byacu tuzabica byose. Hano kubica byumye da. Buraca nge. Mukomere, mukomere muvandi. Buraca. Wadusuye. Nakusuye. Kanze gato tuvugane. Kunyererana mwana ni amahoro. Buraca nge. Karame, karame. Urani wa mugore wawe wagarutse? Niwe da. Yaragarutse? Yaragarutse. Nindi ngo yarawukanye byararangiye, wahise unyuzamo akarongo gutuku. Byarangiye agarutse ngo yari guhinga biriya bigori akagenda atabiriyeho. Byagiye kubi nagiye kubica nsanga yagarutse. Ego guno mana nyagasani, nusubira uratabanye neza mwa cyangwa ni ikibeyure urangire umugore? Tubanye neza kurusha mbere. Bita ibigore bibiri rero biri gutwika, biri gutumika. None ndabamaze iki kandi mfite umugore? Ubwira umubwira yongera asubire iyo yari yagiye. Ariko mana nyagasani, kandi tubanye neza bamwirukana gute? Muri make rero ubwo nda mugore we ushaka, kandi ndabizi ndo wari ubayeho neza atari yaza. Rero ubwo niyongera kuramuka ashatse kugenda gato, uzaze undebe, uzaze undebe. Njye mfite abakobwa babiri kandi muri mu kigero kimwe. Ntagazongera kugenda mwa. Ajya suri muri 43. Muri mu kigero kimwe neza neza, ariko weho birapfuye nyine gutya, amafaranga ndayahombye kuba nzanze yaragarutse. Ngo ngwiki? Agarukiye iki bundi Amafaranga y'ibikisi? Njyewe nyine, njyewe ni ukukurangira abakobwa, ibindi byose biba bindeba. Uribushe, uribushe, nifitiye umugore. Dari. Genda sawa, uribushe. Ambo njyewe rero mfite abakobwa babiri barakuze, ni bakuru, ni bakuru. Beza bameze neza. Umukobwa nyamukobwa, umwari mwiza ubereye u Rwanda. Ahubwo weho urambamo ka komisiyo gusa mpita mbakubwira ndano ngo bano marige ngo uri gutereta kugira ute, ukiyagera bakibakwereka bagomba kuhita bakwiteretera, kuko weho ni ucyo usabwa, washatse amafaranga gawe si ugafite. Tugende mbakubwira nahimbe. Uraryojo. Ukomeye. Amakuru. Kuma mukawa. Akanya simbaye umutwe. Uraje kiri mu kizima ugiye. Wabagahe. Nabaga he? Njye niberaga ahantu gitwaga amabuye. Ewe data we. Wamubonye? Narakubwiye buri jonje ngeyo nitambitse mu kintu. Komera. Komera cyane. Ewe data we. Nzanye nsaye. Aha nduyirebe ino nzu imeze gutya irimo abari beza babereye u Rwanda. Uko inzu imeze neza niko nabo bameze neza ni Uyu ni we. Mama wa data we. Ni wari warabuze muzehe, ni wari warabuze, manzu yihanagure, ni wari warabuze. Uyu ni we. Ega data we. Ninjye muze. Ni babiri baba. Ni umudiyasipora, abadiyasipora urabazi, uyu ni we. Bakobwa banjye beza we. Yewe. Uburetse, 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 tumanze dukore umuhango wo kubasohora ni babiri urihitiramo. Si umwe se nshaka, hari babiri nshaka. Bo nimwitegure mwisiga ama makeup bane bari beza babereye u Rwanda, mwambare imyenda zo muri fashion shop. Ayi wowe. Murabona munezererwe, mwishimire umudiyasipora uje kubarongora. Nimurangiza mwitegereze musohoke n'akamwenyu keza, ibitongotore abana beza. Umukwe wanjye yo ibihatizwa, turabinginze mu byubahiro byanyu nimutambukane ikamba. Ayi. Amisi w'igihugu. Ariko Mana nyagasani we, ubwiza bwanyu budashira irora, nimubwitegereze musohoke gake. Oya, buretse, bagiye kuza gake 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 gake, muze oya, baracyari kwitunganya. Ngo nimuze rero bana beza, bana b'urukundo, bwiza budashira, nimuze musohoke mwiteguye, muhaguruke, muhaguruke mwitegure, duhimbaze abana bacu beza. Muze mufate umugabo wanyu, muhaguruke mu izina ry'Imana. Nimwicane bakobwa beza. Mu izina rya Yesu. Uyu ni muntu ki? Ko nsaba abakobwa nibo baje kunyereka. Abakecuru bibaniraga n'umusaza koko. Ariko bano ndagara abakecuru ni abakobwa, ni izina ry'Imana akora mu majipo gabo, ndakanyoni karimo. Ave. Ready? Oya, arabimbajije kuva muri buri jonje kudagra ni kavuga amashi kaje. Ready? Mbona isura yahise. Ready? Uramuhamije. Ejo uragumamo. Noneho twagiye, noneho ubwo hano tugiye gusoza, tujye kuyirangiza. Noneho hagarara hano bitegereze, njye ndi kumubaza none se muntu abuzemo umwe koko, ubwo rero akaba ari kutuzengurutsa kamera yo kuzungurutsa, twagiye. Ready? Action. Bakivuga izo nyange baba bagiye kuberekana. Ko naberekanye, naberekanye. Oya, werekanye umwe. Naberekanye. Oya, njye naberekanye Imiga bose. amasura kuko. Werekanye none izo nyange zerekane nyine mu maso zose. Izi nyange. Twagiye. Izi. Ready? Action. Ndiko bitegereza gutya. Ready? Action. Twagiye. Twagiye, ready. Kuri gato niho ugiye kuvuga. Ready? Action. Twagiye. Ready? Action. Dore ngenda abakobwa bumva ukuntu ari kubatakageza ku muntu muzima. Imisambi sambi. Oh, dore kino gishuhe, kino kibiribiri. Kino kibirima. Kona. Twagiye, kino kigona, dore kino giharara.